Rwa rundi ruca inkweto, ni rwa rusatura nkweto. Nawe urabizi, ibirenge hajya baba bafite ibirenge binini cyane bya. Nk'icya kameramani wawe. Yego. Okay. Yes, iyi mukomeje gukurikirana ni Edeni TV Show. Iyi Edeni ni TV show, iyi ni channel tubafitiye ikora igera ahantu hose. Ubundi wagira ngo bayita ngo hose hose hose, ni hano hose. Ariko ni Edeni, ni show busy mu bantu b'abanyabugeni, mu basani, b'abaririmbyi, abahanzi, abapasiteri, abantu bashwanyaguza, batwika n'iki n'iki. Rero hano twageze mu bugeni. Twageze mu bugeni, twageze mu bugeni. Hano ni ku mu hano ni abayita muri Ni Twebwe Shop. Ni Twebwe murayizi, muzi indirimbo yitwa Ni Twebwe, ariko ntago muzi izina Ni Twebwe hano ryaturutse. Buriya ryaturutse bano aha hantu muri kubona Ni Twebwe. Iryo jambo Ni Twebwe, Bushali afite ahantu ryaturutse, naho tuzabageza. Ni ahantu hitwaga Ni Twebwe Studio. Naho biregeranye. Ni Twebwe Shop, Ni Twebwe Studio biregeranye. Aha niho ni Igikondo duherereye. Niho bakorera inkweto zose, ibirenge byose, nawe ikirenge cyananiye. Hano afite umukameramani witwa Joakim, afite ikirenge kinini, banza niwe wa mbere nzi ufite ikirenge kinini. Nawe rwose hano hantu nirwo ruganda ageza gukoresherezamo. Uzamubaze, uzamuganire, araza kubaha nimero ye, azaze. Uyu mujama niwe ujya ukunda kumukorera n'ikirenge gitoya. Na wa mwana wameze angahe hano? W'amezi ufite imyaka 2 ntari. Oya, ntacyo, turaza kubigeraho. Nari ngiye gukora introduction kugira ngo abantu bose bajye bagana. Ni muri Ni Twebwe Shop hano Igikondo Sejemu, hafi gatoya hegereye na Ni Twebwe Studio, ahantu Bushali yakuye content ivuga ngo Ni Twebwe, ya ndirimbo yiwe yitwa Ni Twebwe yatumye arya hit. Hano niho twe twamuhaye hit. Mujye mukora ibintu mumenya ko mwariye hit kubera twebwe, mwumvise abaginga mwe. Okay, hano rero turi kumwe na tekinisiye cyangwa se umuntu urema inkweto. Muri kumubona mwe, muri kubyibonera, buryo ari kubishwanyaguza n'iki n'iki. Reka tubanze tumuvugishe, ndeke kuguma kuvuga njye njyenyine ko ari we watuzanye. Nabanza tubwire umusa, bimeze bite? Sha, ni sawa pe. Ni sawa. Twagusanze iwawe. Karibu, karibu, karibu. Kuba mwaje nishimye, nta kibazo. Natwe turishimye kuba twakiriye. Ndagira ngo rero ubanze utubwire, bakwita nde, wimvuga? Banyita Hakizimana Gilbert, cordonnier hano Igikondo Sejemu. Cordonnier. Niwe bazi cyane hano Igikondo. Cyane cyane. Ibirenge by'abantu n'aba bandi bafite ikirenge gitoya, bafite ikinini, bafite ikinanutse, bafite ikibyibushye. Ni vuba vuba. Ugikoraho bikaka. Bikaka. Okay, muri Ni Twebwe Shop abantu bose barabibona ko ibirenge byose bihari, n'ushaka gukoresha n'izangiritse, ushaka kuba wazana emba umusaza, murabona ko afite ibikoresho byose. Rero turagenda tubwire ibi bintu ukora n'abantu hari abantu bajya bavuga ko ibi bintu buriya bakabininga cyangwa bakabipinga, bavubona ari ibintu ari akazi katari sawa. Ubyumva ute cyangwa urabivugaho iki ku bantu batekereza gutyo, bavuga ati wenda akazi ukora si keza cyangwa se karajennye? Urabivugaho iki? Sha, akazi ndagakunda pe, karantunze, nta kibazo mfite. Nta kibazo ufite? Ugurira icupa nta kibazo? Icupa ndaryisomera rwose. Ariko isomera, ariko ntabwo ugira usomera mu kazi? Wapi. Ah, ni byiza cyane. None se turagira ngo tubwire, akazi wagatangiye ryari? Akazi se kamazemo nk'imyaka nk'2. Imyaka 2. 3 gutyo. Kamaze kugeza kuki? Yewe, ni gake gake, ntabwo ntabirenze. Watangiye ute? Ndagira ngo utubwire. Ntabwo turi muri bya jambo rivuga ngo kazi ni kazi, nka cya kiganiro cyo kuri radiyo y'igihugu. Ndagira ngo ahubwo wowe utangire utubwire aka kazi, warabyize, ni ibintu watoraguye mu imihanda, dore ko n'iyi si nayo twigisha. Aka kazi wagatangiye ute? Ibi narabyize, ntabwo nabitoraguye mu muhanda. Birumvikana, ariko birantunze, nta kibazo. Wowe ku giti cyawe wabitangiye ute? Ni igiki cyagushishikaje? Hari igihe umuntu yiga ibintu ariko ugasanga ntabikoze. Nabyize mbikunze kabisa. Wabyize gute? Hari abantu babyiga se? Hari ahantu babyiga, hari Nyamirambo mu Biryogo. Hari ishuri ryabyo. Ryitwa gute? Ryitwa gute? Bahita kwa Gikweto. Kwa Gikweto. Uwo muntu bamwita Gikweta, niwe wakwigishije bino bintu. Uragenda akakwereka uburyo udesigninga urukweto, upima umuntu ikirenge utaza kubengeka. Byose nkabimenya fresh. Nawe uza kwihangira umurimo. Aka kazi nta kindi kintu inyuma kitambitsemo cyangwa se kiri ku ruhande gishobora kuba cyagira bari n'umukiriya uje ngo urashaka iki mukiriya? Ni karibu, tubwire ni iki. Hari inkweto zihari baje gukoresha? Ntabyo. Ibi uje kuvunjisha. Joakim, ntukatinge we, ntukatinge, nta kibazo, turi muri show, ni show. Uje kuvunjisha mwana? Oh we, ntacyo, ibiceri hano nta bihari, hari inote gusa. Bakunzi ba Edeni, murabona iyi ni show, iyi ni show, niko show imera. Ntabwo ari ngombwa ko twe tubikata, oya. Ya, turi mu kazi, ari mu kazi, n'umukiriya yaza akamwakira nta kibazo. Uje kuvunjisha, uza gutera ingaru, nabwo nabitubwire tuhite tunakijyaho. Ese hano hantu muri aka kazi nta ngaru ibamo? Cyane, ingaru ziraboneka byata. Ingaru iza ibimeze ite? Hari igihe wenda sitara ukavamo cyangwa se Sitara ukavamo gute se? Sitara Ntabwo wenda barukomeje. Bararukomeje. Barukubise pirate wowe. Oya. Watubwire asitara gute urukweto, ni gute usitara rukavamo? Ingaru hari igihe wenda uyishyira nko nuza bikasa nk'ibigira. Vuga cyane, babwire, turi kuintroduce ibintu. Ni ukuvuga ngo ingaru icyo bisobanuye, hari igihe biba ngombwa ko usitara. Gusitara biba biri impanuka, bikaba ngombwa ko ugira utishyiramo imbaraga nyinshi ukavamo. Cyangwa usanga wenda se nawe n'imigendere y'abantu hari igihe biba bigoye, ugasanga ararwambaye kwa kundi umuntu agenda ugasanga ururenge rwiwe ni rwa rundi ruca inkweto, ni rwa rusatura nkweto. Nawe urabizi, ibirenge hajya baba bafite ibirenge binini cyane bya N'icya kameramani wawe. Yego, akiri. Okay, abakurikiye Edeni, turagira ngo uturebe. Murabona ko hano arimo arakora akazi, sibyo? Arimo arakora akazi, urabona ari gutangira muri kureba uburyo ibintu bye bimeze. Murebe uru rukweto uburyo rumeze, kameramani ari kubireba, uri kubireba Joakim na Papa Kibizo, muri kubireba uru rukweto, murabona ukuntu rumeze ko rwarangiye. Turagira ngo utubwire uru rukweto urwo uri gukora buriya ruraza kumera nk'uru nguru? Ruraza kumera nk'uru kabisa. Urukora gute kugira ngo rureme gutya? Reba, urabona ko nta hantu Hari umupira urabona ko rukoze neza, rukeye, ruryoshye. Umupira byabigenewe ushyiraho, warangiza gushyiraho hari icyuma kibikata, hari akamashini gaponsa kanyuzaho, kaza imeze gutya. Akamashini kare hanze? Kari hanze hariya. Kari Ariko hanze. nta birenze aho ngaho. Bwacu turaza gukora wenda uponsaho gatoya. Zose niho zikorera zino? Ni njye Wowe nta uzikora. wundi muntu? Ni njyewe uzikora. None turagira ngo tubwire no kuri izi ngizi. Hano hari izindi nkweto tubona nziza cyane z'abasore. Agakweto Jacques, wakagura kano gakweto kajya ukambara nanjye, ariko kano kantu bakame, kano gakweto nawe bakame kabisa. Kano gakweto ndabona ari keza cyane. Aka gakweto nako ni zino nazo nizo uba uzikora ko ari nziza. Ngatubwire nazo kuri uru rukweto, utusobanure uburyo runo rukweto rukoramo. Urukweto ni cuir, ni uruhu. Ni uruhu. Rukaba Uri ruteye kubibona? Ni urucuir runo, uruhu nabi. Rukaba Nanjye ruteye ndi agapira n'agapira gakomeye nako original. Rwose Oji, pe. oji. Oji. Hano hantu rero bakora inkweto nziza cyane zikomeye rwose, murabibona ko atari za zindi ushyiraho akango cyangwa amazi. N'akandi gacongo hano. Sha Joaquin, ndarongoye. Nurongora mbonye ikintu kizatuma nambara urukweto. Hano hagiye kujya batwambika Ako inkweto. gacongo nako gahagaze 20. Uyu ni 20? Ako ni 20. Nta nubwo ahenda. Ntabwo gahenze cyane. Mwirirwa mwirukanka imisozi, ino nkweto nta nitanu. Reba, nimurebe, do nimurebe rwose, do uruhu rwa ruramurika. Urabonye kameramani, uri kubireba? Hano hantu rero muze turebe, tugane turebe, mureke guhenda. 20 yonyine? 20 zonyine. Oya, nawe Hari ndagomba. n'akandi gashokora hano. Ubundi bwoko nk'ubu ngubu bwundi bwo hasi. Hakunze gukora keza cyane. None ni uruhu narwo? Ko ni uruhu narwo. Turagira ngo utubwire ubu buhanga, nta mpano yaba irimo, ni ukwiga gusa, nta mpano irimo? Impano yo ndayifite pe. Haba nyine nta mpano bisaba muri ibi bintu? Hari abantu bose babyiga bamenya gukora inkweto gutya? Baza nkabigisha pe, babimenya pe. Wanigisha? Nta kwigisha kabisa, mu mwaka umwe ababizi. Umwaka umwe? Umwaka umwe. Akaba amenya gukora urukweto nk'uru? Kabisa. Urukweto nk'uru nguru akarushobora? Cyane. Wowe umwibandeho gusa, kereka wenda ka kamuvi mba nkora gutya. Ajye cordonnier wacu, turagira ngo tubwire wowe ku giti cyawe. Iyi nkweto turayibonye uburyo ikorwamo. Buriya n'iyi ngiyi iraza kurema, ntiwibone gutya, iraza Ako ni kumera agapira. neza. Nakabonye kuko kano gakweto hano hantu imeze fresh. Turagira ngo wowe ubwawe utubwire, abakiriya bawe bari kuza. Ni karibu bakiriya beza, kandi ni karibu muri Isanga. Ni karibu rwose. Tugira ngo tubwire wowe ku giti cyawe. Ibi bikoresho byabyo, kugira ngo umuntu abibone, ushobora kumwigisha nk'uko ubivuze ko wigisha, ariko se ntibigoye ku muntu wize kugira ngo abone ibyo bikoresho, ako kamashini, iyi ngiyi idoda, nimba ari no kudoda sinzi, ese ntabwo bigora? Sha, biragora kabisa. Unakomerezaho imbogamizi uhura nazo muri aka kazi. Sha, ibikoresho biba biva hanze nyine tutabona bimwe na bimwe. Nk'iki gikoresho kiba gihagaze nk'angahe? Bihagaze 500. 500. Ubu ni ukuvuga ngo isambu umunani waragiye urimanukira n'iki n'iki, urawuteza. Ndawuteza cyane. Uraza uravuga ngo Kigali ndaza n'iki n'iki, ubu nta kibazo wigirira? Sha, nta kibazo. Kugira ngo tubwire rero hano, wowe ku giti cyawe, abakiriya bawe baza gute? Baza bagura zino zisanzwe? Abakiriya baza ukaba inkweto ukora bari commande? Ukora gute? Nyine inkweto ukora ubikora gute? Uzi umenya ikirenge gute cy'umuntu? Kuvuga ngo Abakiriya, reka tubanze dutegereze abakiriya ko bari kuza, nta kibazo bakubaze. Kibazo. Kugira ngo tugire, nta kibazo, ni karibu. Okay, yes, abakiriya ndabona bari benshi cyane, ariko nibyo kandi biranashimishije. Turagira ngo utubwire ibikoresho byawe, ndumva bihenze cyane. Turagira ngo noneho utubwire wowe ku giti cyawe, kugira ngo umuntu atangire akore, buriya ntabwo yakora igikoresho kidahari? Wakora cyane. Wakora gute? Ukoresha ikoroshi. N'akadodo buriya. Buriya nta koroshi ujya ukoresha se? Ndayikoresha, bibaye ngombwa urayikoresha. None se nta muntu ushobora kuba wenda akora wongerejwe, ariko wenda akora ku ruhande, akaza akagutira mashini wayimuha? Tukora ku ruhande se? Nyine akora, wenda akaza akakubwira wenda hari akantu ushaka gutunganya gutya, uranmanye wenda gakeneye kuri mashini, ntabwo bishoboka? Ugomba kumutiza nawe akizamuka, akazamuka. Ariko ni byiza cyane ya cordonnier, ni byiza gukomeza kudukaniriza. Tugana ku musozo, ndagira ngo tukubaze akabazo k'amatsiko, nawe koko utubwire ibi bintu atari ibanga. Iki gipimo ugipima gute ku buryo Ukuvuga ngo kuko ndabona hari ikintu cy'ikirenge ufite upimiraho, ese ntabwo ushobora gupima ugasanga wahengetse? Oya, buri muntu si ubona nko muha bigarukira hano ibimose neza, ushyiramo bigahita bihora fresh. Iki nicyo kirenge cya nyuma ufite se? Hari Buriya ukoze irenge hari n'ikindi kigera hano, nuko mbona kidahari. Kiriya cyo ndi kubona. Iki ni ikigenzi cyacyo. Ni ikigenzi cyacyo? Ni akaguru ko ku Ni ruhande. akaguru kako nyine. Iki se ugikura nicyo wibariza? Iki kiri nakibajije, nashyize mu bantu bababaja, nakibajije. Wongerejwe. None turagira ngo utubwire wowe ku giti cyawe, ibi bintu uku nguku ubikora gutya, ugapima ikirenge nk'uko nguko, wowe ntabwo ushobora wenda kuba wagikora ugasanga si cya kirenge wakoze, si cyo, cyangwa se ugasanga cya kirenge kimeze ukuntu? Kiba gifite iyi forme rero, reba uri kureba gutya, ifite mesure buri nkweto yayo. Ntusunitse gutya gutya, uri kubibona, urabibona ko isunitse gutya. Ubu ni ukuvuga ngo iyi nomero ni 4 1 4 2, ibifunga ziraza igafunga hano, uri kubibona. 4 3, sunika sunika cyane, hagasigara undi mwanya hano. None se isunitse cyane, singira ngo ishobora kuza ikarengana, ariko hano hagihari? Oya, ashyiramo ikirenge bigahura. Hari n'iyindi mfite y'inomero nini, 4 4. 4 4. Eh. Ya, ni byiza rero. Hano ni umuhungu wacu, hano ni kuri shop yitwa Ni Twebwe Shop. Iherereye hano i Gikondo. Muze mugane uyu musore, azajya abagera ikirenge kandi aranigisha, aranahugura. Uraza rwose ukahava uri maître, uri cordonnier, uri ewana technicien, uri ewana ari wowe muntu wa mbere. Ikirenge cyacu tugenda tukajya, ukajya utwambika, ukagenda ukihangira imirimo kandi Kigali ukayibamo neza. Tugira ngo ugire inama uha urubyiruko. Ndabashishikariza kuza nkabigisha, nkabaha ubumenyi nabo Nk'umuntu ushaka kugira ngo umukorere inkweto, hari abatuye Igikondo bari hafi, hari n'abandi wenda bashobora kuba wenda bakeneye nk'akweto, bashobora kuba babonye hano muri izi nkweto. Ndagira ngo ubahe nimero cyangwa uvuge uburyo bakubonaho, nimba hari imbuga ufite, nimba hari nimero zose ubahereze, nta kibazo rwose. Hahire rimwe tubatemo. Ni ukuvuga ngo nomero yanjye, nkoresha Facebook, nkoresha WhatsApp. Nomero nkoresha kuri WhatsApp ni 07900479 3. Ukansanga 0790 0794 793. Aho ngaho niho baguhamagara kuri WhatsApp, bakanaguhamagara bakakubwira ati: "Mfite nimero, nshaka inkweto izi n'izi, nimero nambara ni iyi ngiyi." Hanyuma Uba ufite n'ifoto ya design yindi ntafite aho ngaho hafi aho, ndayigukorera nta kibazo. Umuntu yaguha design akakubwira ati: "Ndashaka kano gafoto aka n'aka." Tukanyuza kuri WhatsApp ni vuba vuba. N'ibara. Niba ushaka. Yaba ari umusore n'umukobwa. Yaba ari umukobwa, yaba ari umwana, yaba ari umusore, nibyo. Ndagira ngo utubwire aka kantu ko kakora iki? Aka ari agaforomo k'abakobwa nyine. Sister, Uniform ni y'abakobwa. Ni ibipimo by'abakobwa. Abakobwa mwabibonye, iki ni ikirenge cyanyu. Ni byiza cyane. Mwumvise nimero ni 079 birozi acamo ntaribi wari wasitopinze. Nimero ni 079. 07900479 3. Naho wansanga hano hafi munsi y'ikigo cy'Abakongomani. Gikondo seje. CGM. Ukampamagara. Ukamuhamagara rwose, ni ku muhanda, ni kuri kaburimbo, ntago wayoba. Wageze ku rusengero rwa ADEPR Sejemu hano, uhita umanuka gato uba wahageze. Uraza akagukoreraho rwose, ukagenda ugatsapa icyangwe cyawe kikamera neza. Ntabwo inkweto zikodesha? N'imikandara. Ntabwo inkweto wazikodesha se? Oya, inkweto kereka abantu baba bagiye mu bukwe. Nyine ni inkweto wayikodesha? Nayikodesha nta kibazo. Sure? Biterwa n'aho uko bangana, nta kibazo. Wabakodesha nta kibazo. Ni commande se, kuri commande se? Nubwo byaba ari Ukeneye nk'abantu nka batanu bashaka wenda inkweto nk'iyi ngiyi, wayibona? Nta kibazo rwose. Kumva ni ikintu cyiza, ni igikorwa cyiza. Joaquim, nurongora ejo bundi uzambwire tuze abantu tuzakwambarira, tuwambare zino nkweto. Ndagira ngo utubwireho gatoya uwo muvandimwe n'aba aretse gatoya nawe atambuke. Nta kibazo. Wowe ubwawe ndagira ngo utubwire, aka kazi kawe karaguhemba, karakugaburira, urarya, uranywa, hano wanatwakiriye hano ku kinywaji n'ikiribwa. Kugira ngo utubwire wowe, turi gusoza, inama wayigiriye ngo bagane, ariko se batarinze kuza kukugana, wenda n'abadashoboye kukugana, nihe nama nyine wabwira urubyiruko muri rusange? Urabyumva, urubyiruko ngo akazi ngo ni kabi, ntawe ngo usa neza, ngo uko uba wambaye, ngo uko uba usa, ngo ntawe kagashimishije, si karyoshye, ntago mbese urubyiruko, dore n'akazi ko kabuze. Ni iki wowe wabashishikariza nkawe kugira ngo urubyiruko rwose rutinyuke? N'abashaka kukanenga bavuga ko atari keza. Ndabashishikariza kuza kubigisha akazi, ntacyo gatwaye rwose. None wowe ku giti cyawe nta kintu wumva yuko wenda wababwira nk'abantu bakanenga? Bakanenga sinzi ukuntu bateye rwose. Ibyo ntabwo bikibaho rwose. Okay, tugana ku musozo, ndagira ngo wowe ubwawe udusezerere, ari wowe utubwira ati: "Nimugende." Sibyo? Aho tubwira ngo nimugende, ndagira ngo utubwire ducishijemo akantu gatoya: hano turi mu wuhe murenge? Mu murenge wa Gikondo. Mu karere kayo? Akarere ka Gasabo, si Gasabo? Akarere ka Gasabo. Gasabo. Uravugisha ukuri ko ari Gasabo? Kicukiro. Okay, nibyo, urikosoye. Mu akarere ka Kicukiro kari muri iyo ntara. Akarere ka Kicukiro kari muri iyo ntara. Ntara, si ntara ya Kigali? Eh? Intara. Kari muri iyo ntara, akarere ka Kicukiro. Ntara ya Kigali. Bakunzi bacu, turabakunda cyane, ariko banze mutubwire neza, intara ya Kigali ibaho cyangwa ntibaho? Kodoni yacu turamukunze cyane kandi murakoze cyane. Ni amahoro, ni amahoro, turabakunda. None se hari ama exhibition ajya yitabira yo kumurika ibi bintu, ajya yaritabira? Wavuze ko hari imikandara, ari inkweto z'ubundi bwoko, nta bindi bintu bindi uba ufite cyangwa se nta imurikagurisha cyangwa amarushanwa? Hari uburyo tubona expo yabaye cyangwa se expo yaje cyangwa imurikagurisha mu gihugu, nta nimwe ujya witabiramo? Sha, nta n'imwe pe, nta n'imwe. Ntabwo ngiye kubeshya. Ubwo tugiye kujya tukuzana n'abafashion. Nta kibazo kabisa. Bajye bamurika inkweto zawe. Nta kibazo ba. Ese baba bashinzwe nyine abantu bikorera nkamwe kugira ngo bafashe nk'abo mukora mukeneye? Cyangwa se ni ubuhe bufasha wumva mwasaba ababishinze cyangwa se ubuyobozi cyangwa se leta, nkamwe mwikorera nk'uku nguku cyangwa mufite nk'ibi ngibi, ni igiki wasaba cyangwa se ni igiki bakemura kugira ngo iterambere ryayo cyangwa ibikorwa byanyu bikomeze byaguke cyane? Ni uko batuzaniye imashini zirenze izi ngizi tuba dufite, nta bindi. Nta kindi? Nta kindi kibazo? Ikibazo kindi si ubwo, keretse nyine imurikagurisha nawe uba uzikeneye kugira ngo bikohereze kwiyandikisha. Ni iki uba ukeneye imurikagurisha kugira nawe ibikorwa bitere imbere? Ni icyo usaba aba kugira ngo baborohereze nkamwe mugitangira kugira ngo mujye mu mamurikagurisha? Cyangwa wenda ntaryo ushaka imurikagurisha? Nta kibazo, byoroshye najya sitani. Ni icyo usaba kugira ngo biborohere namwe? Ni ukuvuga ngo ibiciro bya stand bayigabanyije najya, nta kibazo. Ni ibiciro bya stand. Okay, turabashimiye cyane. Reka tuzagaruke ubutaha cyangwa tumusange ahantu nawe azaba yagiye. Umunsi umwe azaduhamagara, tuzamusura. Ndabizi ko bizakemuka kandi koko muze mumugane, mumukurikire. Nubwo rwose yatubwiye akantu kavuga ngo Kicukiro ngo iri mu karere, uri mu ntara ya Kigali. Ese intara ya Kigali koko ibaho cyangwa ntibaho? Murakoze cyane.